Reka twicishe bugufi dusabe imbabazi.
kwicamo ibice, kwicamo amacakubiri, tukagira kwironda, kwironda by'agakabyo, kugeza aho umuntu yifuza gufungura ariko ntafungurire abandi. Umuntu akicara ku meza ye, akarya, akijuta, agasigaza, akamena, nyamaze aho hafi ye hari abakene, hari abatabonye icyo bafungura, cyangwa se hari abatabonye icyo kurya uyu munsi. Itegereze izo numa, maze uzifatire ku rugero, ubone ko nta cyiza kiriho mu gusangira n'abandi umutuzo, umudendezo, ubwisanzure ndetse n'urukundo. Hanyuma twebwe abantu twibuke ko igihe cyose dusangiriye hamwe n'abavandimwe bacu biba ari ibyishimo, ibyishimo byinshi, kandi ibyishimo binezeza Data uri mu ijuru. Batumunze ubumwe, tukadusangira, tugafashanya, kandi tukubahana. Itegereze izo numa, maze ikikuza mu mutima ukizirikane, kandi usabe Imana iguhe, maze igihe cyose unezezwe no gusangira n'abandi, cyane cyane abadafite, maze uce bugufi, urebe kandi urebe neza, urebe ibyo wavunitse, urebe amafaranga menshi ufite muri konti zawe kuri banki, urebe byinshi byinshi ubitse, ibizwi n'ibitazwi, ibyo waruhiye, ibyo se wasahuye, ibyo wibye cyangwa ibyo wahawe, maze uvuge uti nzi iminsi maze kuri iyi si, ariko iminsi nsigaje kuri iyi si ntabwo nyizi. Dawe Mana yanjye, ndagusaba imbabazi aho nabaye umupfapfa, ndagusaba imbabazi aho nirengagije abaciye bugufi, ndagusaba imbabazi aho niyumvishe ko ndi umunyamaboko, mfite ububasha kandi mfite byinshi, ariko uyu munsi menye ko ari wowe ubigenga mu bintu byose n'ibihe byose. Baguca bugufi, umpe ingabire
data